wahisemo Yesu ntakimukanga ahora n'urukundo amahoro ituze ntakimuvuna Yesu aramurinda. Bana b'Imana mube maso muhitemo neza. Dore amasomo tugiye kuzirikana kuri uwa mbere tariki ya 25 Ugushyingo 2019. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umutwe wa mbere, umurongo wa mbere kugeza kwa 6 n'uwa 8 kugeza kwa 20. Ivanjiri ni yanditswe na Luka, umutwe wa 21, umurongo wa mbere kugeza ku wa 4. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu akaba arigishiriza mu ngoro, yubura amaso abona abakungu bashyiraga imfashanyo zabo mu bubiko bw'amaturo. Abona n'umupfakazi w'umukene ashyiramo uduceri 2. Nuko aravuga ati, ndababwira ukuri, uriya mupfakazi w'umukene yarushije abandi gutura, kuko bariya bose bashyizemo amaturo avuye mu by'ikirenga, naho we yashyizemo ibyari bimutunze byose mu bukene bwe. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Hamwe n'amasomo y'uyu munsi tugiye kuzirikana ku ngingo igira iti, menya gutoranya igikwiye. Mu isomo rya mbere ry'uyu munsi, umwami Nebukadinezari arasaba kumutoranyiriza abasore 4 b'Abayisiraheli ngo bigishwe ubuhanga bw'Abakalideya. Amazina y'abo basore afite igisobanuro mu Giheburayi. Ni Danieli bivuga Imana umucamanza wanjye, Ananiya Imana igira impuhwe, Misayeli Imana irarokora, Nazariya Imana niyifasha. Umwami kandi kubera umushinga bafiteho ategeka ko bazajya barya ku igaburo rye inyama na divayi. Ariko igitangaje kuri aba basore bahisemo kwifatira imboga n'amazi aho kurya inyama no kunywa inzoga. Aya mahitamo y'aba basore wagira ngo ni wa mukecuru wari uvuye mu giturage agiye gusura umuhungu we mu mujyi. Umuhungu we aramubwira ati, mama, ubwiherero buri mu nzu imbere, ntuze kuvunika. Umukecuru ati, mwana wanjye naho umugeze uzabaze, kuva navuka ababyeyi badutoje kujya mu bwiherero hanze. Kuki ba Danieli bahisemo imboga n'amazi? Impamvu ni ebyiri, theologique na biologique. Impamvu ya mbere y'iyobokamana nuko inyama na divayi by'umwami byari bihumanye, banga kwihumanya. Impamvu ya kabiri ni ibinyabuzima. Inyama n'inzoga nubwo ari ibiribwa by'abasirimu, ariko binica vuba, biracakaza, bigabanya ingufu z'umubiri cyane iyo bifashwe ku buryo bw'ikirenga. Naho guhitamo amazi, mu bintu byubatse umubiri amazi afite 75%. Ushobora kwiyahuza inzoga ukibagirwa amazi kandi ariyo y'ingenzi. Naho imboga ni ikiribwa cyoroheje umukire n'umukene bashobora kubona byoroshye. Imboga zikize kuri vitamine A. Iyi vitamine yubaka umubiri, yongera ubudahangarwa, ifasha imikurire myiza, ikarinda kugwingira, ifasha no kwirinda ubuhumyi. Kureba neza, nibwo Danieli agenda asobanura inzozi. Kureba neza imbere ye. Byatangaje umwami n'ibyegera bye ukuntu abasore biriraga imboga n'amazi, babyibushye, bameze neza, bafite ubuhanga kurusha abandi bafataga inyama n'inzoga. Ngiryo ibanga riri mu mboga n'amazi bavandimwe. Gukura kuri roho bisaba gutihumanya kugira ngo ubone neza. Kuba umuhanga mu by'Imana bisaba kurya ibyoroheje, koroshya, kutiremereza ngo wigereranye n'abami bo kuri iyi si. Ubushishozi bwo kumenya gutoranya ibikwiye bw'aba basore, bakamenya gutoranya ibintu byoroshye kandi biciriritse ariko by'ingirakamaro. Babyeyi muteka kandi muhaha, nimumenye gutoranya ibiribwa bifasha abana gukura neza. Ushobora kuba ukize ariko ukarya nabi. Kurya ibihenze, inyama, amafiriti, nibwo uzabona umuntu atangiye kuyoboka idini ry'abangiritse. Nyamara ugasanga wa mwana wirira ikijumba n'imboga akarenzaho amazi niwe muhanga mu ishuri. Mbese nk'aba Danieli. Kurya neza ni ukumenya gutoranya iby'ingirakamaro umubiri ukeneye. Yezu mu Ivanjiri ya none aradushikariza nawe kumenya gutoranya ituro riboneye. Ni ugutangana umutima mwiza, mbese nk'uyu mupfakazi w'umukene utuye uduceri 2. Mu maso y'abantu utu duceri turasuzuguritse, ariko Imana yo ikishima n'uyu mutima w'uyu mubyeyi. Ni nk'aho uyu mubyeyi agize ati, Nyagasani dore ibyanjye byose
nanjye ndakwihaye, ahasigaye nitungirwe nawe. Kuki aba bakungu atari bo bashimwe kandi ari bo bashyizemo iby'ikirenga? Ni ya mpamvu yo kumenya gutoranya igikwiye bavandimwe. Gutanga imisigare niho kujugunya wowe ugasigara kandi ari wowe Imana ikeneye. Muri iyi si bavandimwe, hari amadini menshi y'ibyaduka ashakisha abayoboke kandi afise inoti. Hari imigenzo myinshi iri kurwanya Imana kandi bafise ku noti. Hari abayobe benshi bashaka kwigarurira abandi bitwaje inoti. Ahasigaye muvandimwe, menya ubwenge, menya gutoranya igikwiye. Ese urahitamo Yezu cyangwa umukungu? Nakwifuriza guhitamo Yezu, nubwo ari umukene ariko niwe ugabira abakungu. Mwari kumwe na Padiri Masumbuko Ladisirasi, umurezi mu iseminari nto ya Mutagatifu Aloyizi, Diyosezi ya Cyangugu. Nahisemo Yezu, niyo mahirwe